nyakubahwa Visi Meya reka ture muri iryo terambere ry'abaturage b'Akarere ka Nyaruguru ari ukubumbira abaturage mu makoperative. Mbere ya mbere murabona hari impinduka biri kuzana kuba abaturage bakigaye bibumbira muri koperative z'ubuhinzi n'ubworozi. Ya gukorera mu makoperative bitanga umusaruro ko bitanga umusaruro abantu bashyira imbaraga hamwe kandi nk'uko mubiza umwe ubyara imbaraga. Rero nka koperative kayimu duhinga ibirayi kugira ngo abahinzi b'icyayi babone ibirayi byo. Impamvu nahisemo kuba noroye inkoko nuko korona yatumye tutajya ku ishuri kandi nkabona kwirirwa nicaye mu rugo nta kintu byama. Mu karere gafite ubutaka busharira Perezida wa Repubulika yaduhaye ishwagara ku buryo yageze kuri buri muturage. Umurenge wa Muganza ku buhinzi n'ubworozi. Iyo umuntu abumvise mu Karere ka Nyaruguru ubundi tumeze nk'aho turi ikigega cy'akarere. Nagira inama urubyiruko nkababwira ngo uwabona uburyo bwose bushoboka bwo kubona ubutaka bwo guhinga yakwitabira guhinga kuko birimo business. Nta hantu na hamwe. Nta mudugudu n'umwe dufite imidugudu itandatu. Nta mudugudu n'umwe wasangamo amazi. Twakwita aya ngaya bavamo kuri robine. Kandi kano kagari niko karimo amazi n'abatuturanye n'akandi duturage kasa miyonga niko kavamo amazi agenda akagera muri gisagara. Rwose nagira ngo ngutume ku mubyeyi wacu Perezida Paul Kagame. Umudushimirire rwose kuko intambwe twateye ibi byose niwe tubikesha ahubwo kumubona ngo tumushimire ni ikintu kitugoye ariko rwose nkawe twabashije kubonana turagutumye umudukorere mu ntoki umuhobere utababyeyi ba muri Muganza uti bakubonye bacinye umudiho bakubyinira utukuntu bakumva n'ukuntu bakubona kuri televiziyo. Numva mu gihe gito cyane binashobotse genzaba mfite naguze imodoka kuko mfite moto ngendaho mfite n'ibyangombwa byo kuyitwara kubera ko nakuranye na koperative. Icyuzo TV n'ijwi ry'umuhinzi n'umworozi. Ikanongere mbasuhuze bifuriza no kumererwa neza cyane nshuti bakunzi b'icyuzo TV nizere ko umeze neza cyane ko umunsi ku munsi ibyo tuba tugenda tubifuriza kugira ubuzima buzira umuze ubuzima buzira inzara ubuzima buzira ubukene bivuye kandi mu gukora cyane ko tuba turi mu gihugu cyiza igihugu gifite umutekano igihugu gifite amahoro nta mpamvu yo kuba utakora ngo ubyaze umusaruro umutekano tuba dufite ndetse n'amahoro tuba dufite mu gihugu cyacu nkuko bisanzwe rero tubagira ahantu kuri hagiye hatandukanye tugiye tujyanywe n'ibintu byinshi namwe muzi tuba tugiye kubashakashaka kira byishi ni mushobora kuba mutazi cyangwa se nubundi bumenye mushobora kuba mutazi muri iyi myuga yu nakwita imyuga y'impanga hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda y'ubuhinzi n'ubworozi. Kuri uyu munsi rero twanyarukiye mu Karere ka Nyaruguru mu Murenge wa Muganza twagiye gusura abahinzi bagerageje kwiteza imbere twasuye aho batubura ibirayi muraza kugenda musobanukirwa byinshi cyane kubijyanye no gutubura imbuto y'ibirayi ntabwo ari ibyo gusa kandi ntabwo tugenzwa na kamwe twateye ibuye rimwe twica inyoni ebyiri kubera ko twasuye n'abategarugori bishyize hamwe borora inkoko ntabwo ari ibintu bisanzwe cyane kuba wabona abategarugori bishyize hamwe batari kuboha wenda batari gukora utuntu tworoheje cyangwa se tw'imirimo y'amaboko aba bategarugori bo borora inkoko uraza kugenda usobanukirwa neza uburyo bagize icyo gitekerezo uraza gusobanukirwa neza iterambere bimaze kubagezaho bari korora inkoko by'umwihariko abagore ndetse n'abategarugori muri rusange mu Karere ka Nyaruguru mu Murenge wa Muganza cyane ko ariho twanyarukiye sibyo gusa kandi kubera kwizi inkoko borora barandazicuruza ubu ngubu muraza kubona umwana ukiri muto akabisa twasanze aje kuguriza inkoko uraza kugenda nawe usobanukirwa nimba nawe uzikeneye uzahaze rwose waguhereze inkoko nziza cyane. Nibyo dukunda kubabwira ko ushobora kuba ufite ibitekerezo byinshi muri wowe ushobora kuba ufite imishinga myinshi kurwaniramo ariko kuri uyu munsi uraza kumenya nimba wajya mu buhinzi bw'ibirayi cyangwa se niba wajya no mu bworozi bw'inkoko kubera ko twakugereyeyo nk'icyuzo TV ijwi ry'umuhinzi n'umworozi. Munyemere rero mukore subscribe ku cyuzo TV ntibirangirire aho gusa ibyo mureba mubikunde nimubara kubikunda munabisangiza abandi ibintu bishobora kuba byagenda neza cyane hanyuma kandi ntago nasoza ntashimiye cyane special design activities nk'umwe mu mutera
muterankunga mukuru wacu dufite mu kazi kacu ka buri munsi. Nimba ukeneye amafoto, nimba ukeneye ibikoresho bitandukanye byo muri papeterie, hamagara iyo nimero ya telefone uri kubona kuri screen yawe, nurangiza kandi undabandikire kuri WhatsApp kuri iyo nimero ya Tiguruzi aho ngaho kuri telefone yawe cyangwa se kuri machine yawe uri kutureberaho. Ibintu birushaho kuba byagenda neza, ntibikarangirira aha gusa, ujye wiga ugira icyo umenya mu byo tuba twagiye kugushakashakira, bigukure hamwe bikugeza ahandi. Nimba ari ubumenyi ufite kuba wamenya, nimba ari icyo ushaka kuba wamenya wenda mu biganiro byacu bitaha, utwandikire hasi muri comment. Ibintu birushaho kuba byagenda neza cyane. Nimba kandi hari naho wumva ukeneye kuba wasobanukirwa, nimba nawe ukibona ba bantu bashyize amaboko mifuka ngo babuze akazi, nawe ujye udufasha kubagira inama cyane, ko ibyo dukora twebwe rwose ntabwo tuba dushaka kubyihererana, tuba tugira ngo tuteze imbere igihugu cyacu bivuye mu maboko yacu, bivuye mu gukora. Urubyiruko ngo rwabuze akazi, ariko muraza kubona neza ko akazi katabuze ahubwo icyabuze ari ugufata ibitekerezo tukabishyira mu ngiro, tugafata risk tugakora tutitaye ngo igishoro cyarabuze. Wowe gusa ushobora kuba ufite imbaraga zawe nkeya cyangwa se n'imbaraga nyinshi nk'urubyiruko, ukaba wazibyaza umusaruro witeza imbere. Hari uwo twaganira ushize aratubwira tushobora no gutera imboga mu ivaze zikaba zaguteza imbere, ushobora gutera igiti kimwe kitunda kikaba cyaguteza imbere. Icyo dushaka rero ni amafaranga bivuye mu gukora, by'umwihariko mu buhinzi n'ubworozi. Icyuzo TV ni ijwi ry'umuhinzi n'umworozi. Murakoze. Nitwa Sanze Buhoro Severide, ndi umuhinzi utuye mu karere ka Nyaruguru, umurenge wa Muganza, mu kagari ka Rukore, nkakorera muri koperative Kayimo. Koperative Kayimo ikora ibiki? Koperative Kayimo ni koperative y'abahinzi b'ingano n'ibirayi mu murenge wa Muganza. Iyo koperative se imaze kubageza kuki n'iki, kuva mwayijyamo mbere mutarayijyamo na nyuma mwarayigiyemo ibimeze gute? Mbere ntarajya muri koperative Kayimu nari umuturage udafite ubushobozi bwose, njye nigeze guhabwa inkunga y'ubudehe ihabwa umuturage umwe mu mudugudu kubera ko nta bushobozi nari mfite. Ubwo rero abaturage bantoye bashaka ko iyo nkunga y'ubudehe yangirira umumaro, ariko ubu maze kwiteza imbere kubwo kubwa koperative Kayimu. Maze kugira aho mva naho ngera, ubu nishyura menerivare z'abanyeshuri, abana bariga nta kibazo, ntanga ubwisungane mu kwivuza ku gihe, kandi mbayeho neza, numva mbayeho neza rwose. Njye ku ruhande rwanjye mbona umurimo w'ubuhinzi n'ubworozi ari umurimo mwiza, kuko nawe unandebye n'isura yanjye nta kindi nkora, njye ndi umuhinzi n'umworozi. Hanyuma rero no gukorera muri koperative, iyo ukoranye na koperative nziza bigira icyo bigufasha. Ufata ubutaka bwawe ukabuhuza n'ubwa koperative, hanyuma umusaruro ubonetse ukawujyana muri koperative, hanyuma koperative ikagufasha gushaka isoko ry'umusaruro, amafaranga yaza akajya kuri konti yawe. Nagira inama urubyiruko nkababwira ngo uwabona uburyo bwose bushoboka bwo kubona ubutaka bwo guhinga yakwitabira guhinga, kuko birimo business. Cyane cyane wakorana na koperative ifite icyemezo cy'ubutubuzi, bakagenzura imirima yawe bakayihuza n'iya koperative, harimo business rwose. Kuko numva mu gihe gito cyane binashobotse nge nzaba mfite naguze imodoka, kuko mfite moto ngendaho, mfite n'ibyangombwa byo kuyitwara kubera ko nakoranye na koperative. Nayakuye mu buhinzi n'ubworozi. Ikimenyimenyi nababwira ngo yise zishize 2020 a koperative yashyiriye kuri konti 3,375,000 yaturutse mu musaruro. Ayo yose avuye mu buhinzi cyane rwose. Ubwo ni iki wari tumanukanye? Nakwereka ko koperative yaverishije kuri sako. Ni iki wari wakoze kugira ngo amafaranga yose? Nari nahinze ibirayi, umusaruro w'ibirayi nari naverishije muri koperative, bawushakira isoko, amafaranga bayakirira kuri konti ari 3,375,000. Kubera ko koperative Kayimutura batubuza b'imbuto y'ibirayi, tutegura umurima, nibura umurimo uherukamwo imbuto y'ibirayi mu myaka itatu. Ni ukuvuga ngo ubu turimo turitegura sezo ya 2021 a. Ubu twaratabiye, twararimye, dusubira inyuma turatabira, dushyiramo ishwagara, turimo turatwara amafumbire tuyashyira mu mirima, twitegura gutera imbuto. Twakoze komande muri labu.
tubwire noneho ibirayi umurimo umaze gutegurwa ibirayi biterwa gute bishyirwa ku ntera ingana gute mu mwanya w'ikirayi n'ikindi bashyiramo santimetero zingahe murakoze iyo umuntu arimo ategura uburyo bwo guhinga ibirayi amaze kurima amaze gutabira amaze gutera ishwagara amaze kugeza ifumbire mborera mu murima agiye gutera hagati y'ikirayi n'ikindi hajyamo santimetero 50 uca ikiroba hagati y'ikiroba n'ikindi ushyiramo santimetero 50 ugashyiramo ifumbire mborera ugashyiramo ifumbire mvaruganda ugashyiramo imbuto y'ikirayi ni ukuvuga ngo muri R imwe ijyaho ibiro 25 by'ibirayi hagati ya 25 na 30 by'imbuto y'ibirayi ukazakuramo muri R imwe ugakuramo toni iyo bimusaruro wagenze neza ukumva ibirayi se ubwo hari ikindi kintu abantu bahinga uko numva ibirayi ari byo bishobora ko ari byo byera cyane si numva ari byo umuntu yakibanda iyo sezo yagenze neza nta kindi kintu umuntu yakwibandaho twibanda ku mbuto y'ibirayi n'ubundi bo twebwe tuyibona twakoze komande muri labu n'ubu tuvugana dufite yo komande twitegura kubipakira tukabizana muri koperative Kayimu hanyuma ya mirima twateguye tukabiteramo noneho rero twebwe nka koperative kuko turi abatubuzi ya mbuto twatubuye niyo tugaruka tugaha abaturage bakayihinga ibyo bifata igihe kingana iki kugira ngo umuturage imugere amezi atandatu umuntu ababonye imbuto imeze neza itunganije ndagira inama urubyiruko n'abashomeri bavuga ko babuze akazi kandi bashobora kuba babona ubutaka bwo guhingaho kugana imbuto guhinga imbuto y'ibirayi n'ingano kuko ni ibintu bitanga umusaruro kandi umuntu akaba atera imbere rwose amafaranga akaboneka hanyuma umuntu akabona n'ibimutunga narindimo mbabwira ko ubu ngubu mfite moto ngendaho nta kindi kintu nkora mfite perime yo gutwara iyo moto hanyuma ngira n'abakozi bahoraho njye mfite abakozi bahoraho bahora mu murima bahinga n'ubu tuvugana barimo bikorera amafumbire wabuze umubare wabo ngira abakozi 10 bahoraho nitwa Bukamana Stefania ndi umuhinzi mba muri koperative ya Kayimu ndi vice perezida w'iyi koperative reka turebe ubuhinzi bw'ibirayi kuri wowe turebe iterambere maze kukugezaho ugereranyije n'uburyo mwajyaga muhinga iterambere maze kugeraho ni ukuvuga ngo ubu ngubu abana bariga turabarihira dufite abana 3 biga umwe yiga kaminuza babiri biga segonderi abo bose turabarihira urebye nta handi hantu dukura ni mu buhinzi bw'ibirayi nubwo hazamo n'ingano ariko hanini cyane hazamo ubuhinzi bw'ibirayi ubwo ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu mituweli nta kibazo tujya tugira tuyitanga bwa mbere na mbere dufite inzu yo kubamo nziza nta kibazo dufite moto yo kugendaho urumva ko nta kibazo gihari dufite inzu mu gasantere iyo nayo yavuye mu buhinzi bw'ibirayi iyo ndebyera mu buhinzi bw'ibirayi yewe kuko mbere n'ibirayi byo kurya ntabwo twari tubifite twari dushonje muri make ariko ubu ngubu nafashe mbere Kayimari iriho ariko nkumva ntacyo singira imbaraga nabanza kureba mbona ni ikibazo ubwo noneho nsa n'uyigiyemo neza nyijyamo baduha n'imirima yo guhingamo nari ifite ibibazo cyangwa guhinga hari hatoya ariko baduhaye imirima turahinga kuko nk'ubu ibirayi nesheje uyu mwaka iyi sezo iyi ngiyi turimo dusoza bari bampayeho mpinga mbona umutubuzi w'ibirayi ndabitubura mbona mu mafaranga navuga ngo ni menshi ko amafaranga buriya ku muntu w'umumama arenze miliyoni buriya aba ari menshi ndi ko mbibona ubwo rero nkumva ko njyewe guhinga ibirayi no gutubura imbuto y'ibirayi byaradufashije njyewe byaramfashije ku giti cyanjye mbere tugeze twabihinga tutanatubuye bakaza bagura bakaduha amafaranga make urebye 380 400 ariko ubu ikiro cy'ibirayi bake cyageze kuri 500 na 80 ndumva ari aho byageze 550 gusa naho biri bora byumvikana ko gutubura ibirayi byagize umumaro nkanjye nari narafata urebye amafaranga ngo ufatire hamwe 1,200,000 ntabwo nari narafatira hamwe apeli ariko ubu ngubu narayabaze muri sezo numva ko nta kibazo gihari inama nabwira ababyeyi
nu urebye nuko ubana nabandi buriye umuntu ari wenyine ntaterambere ageraho ariko kubana nabandi hari ibyo bigufasha nkumva rero umuntu ushaka kugera ku iterambere yagira itsinda abarizwamo yagira ahantu abana nabandi kuko bamwungura ibitekerezo bakanamufasha kugira ngo imyumvire ibashe kuzamuka ariko iyo umuntu ari wenyine nta myumvire izamutse agira yumva ko ibyo arimo bihagije uyu ahora hasi ariko iri mu banzi yabona ukuntu iterambere abandi rigenda naho ukabagendaho da hari n'igihe ubigana ukabagendaho kugira ngo nawe urebe aho wagera nkumva rero umuntu ukiri wenyine udashaka kwibumbira mu makoperative aracyari hasi kuko koperative zirimo kugenda zidufasha cyane hari aho zituvana aho zitugeza nkumva rero yewe inama nabagira ari ukuba mu makoperative bakaba hamwe n'abandi kugira ngo babashe kugira ikintu bageraho kuko umuntu umwe ntacyo ageraho nk'ubu niyo tubuze amafaranga urebye tubuze amafaranga koperative ibyishyiraho ikayashaka ku buryo byanze bikunze tubona amafaranga tugashora navuga no gushora kugira ngo ubashe kugira icyo uzasarura numva rero kandi iyo uri wenyine birakurushya kubona ingwate bakubaza ibintu byinshi ariko koperative hari n'igihe twishingira numva rero nabagira inama yo kubana n'abandi bakaba mu makoperative kugira ngo babashe kuzamura imyumvire iri hejuru nitwa Karengera Narcisse mvuka mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Muganza nkora imirimo y'ubuhinzi bw'ibirayi muri koperative Kayimuni nkoreramo imirimo y'ubutubuzi bw'imbuto twatangiye gutubura imbuto y'ibirayi muri 2014 niwo murimo wo gutubura imbuto twawutangiye twabanje kuzamura umusaruro ku buso mbere yo gutubura ibirayi byeraga kuri toni 8 kuri hegitari ubu tugeze kuri toni 22.6 kuri hegitari twazamuye umusaruro tumaze kuzamura umusaruro bituma n'ubushobozi bw'amafaranga buboneka ku buryo abantu tworoye inka twarubatse amazu nkanjye ku giti cyanjye mfite nk'eshatu mfite n'inzu yo kubamo n'inzu iri ku santere abaturage ntabwo batubura hatubura twe nk'abatubuzi ahubwo imbuto dutubuye nizo duha abaturage abaturage barayibona ku giciro cyo hasi ugereranije n'uko mbere byari biri ubundi iyo umuntu yumvise umurenge wa Muganza mu karere ka Nyaruguru ni iki ahita ahumva ku buhinzi n'ubworozi ibirayi ingano ibigori koperative Kayimuni yo ifite mashine zikobora kawunga zikanagasya ariko ntibiratangira gukora kubera abakozi bataraboneka icyayi ni igihingwa twahawe na nyakubahwa perezida wa repubulika kugira ngo gifashe abaturage kwiteza imbere twe rero nka koperative Kayimu duhinga ibirayi kugira ngo abahinzi b'icyayi babone ibirayi byo kurya dufashe ku imbuto y'ibirayi iboneka abahinzi b'ibirayi babone imbuto abahinzi b'ingano babone imbuto noneho nanone babantu bahinga icyayi babone aho bakura ibyo kurya kubera ko icyayi atari cyo barya cyabatunga none se ibirayi nabyo biterwa ko byera ku misozi miremire cyangwa mu bihinga mu kabande ibirayi byera mu misozi miremire byera mu kabande ibirayi ntaho bitera akarere ka Nyaruguru kose kera ibirayi cya mbere na mbere ubu mubona aka turi mu karere gafite ubutaka busharira perezida wa repubulika yaduhaye ishwagara ku buryo yageze kuri buri muturage wese icyo gihe twarahinze abantu bose barezi ibirayi barezi ibishyimbo barezi ibigori barezi ingano ubuyobozi buduhora hafi uyu munsi wa none kugira ngo tubashe kubona isoko ry'umusaruro w'imbuto ubuyobozi bushyiramo imbaraga nyinshi ku buryo nta musaruro twigeze muri 2014 twigeze ku 16 z'imbuto kuva icyo gihe ubuyobozi budufasha kwirinda kongera kugira ikibazo twagira kubera yuko amasoko ubushobozi icyo dukeneye cyose ubuyobozi budufasha ku kibazo mwaramutse nitwa niyo gisubizo ja dofise none se ibyo ni biki bikoreye ni inkoko mvuye kugura uguze inkoko zingana 15 15 nimwe bayiguhereye angahe 2200 2200 none se amafaranga yawe kuye kuguza inkoko nyinshi amafaranga nayakuye ntarajya ku ishuri mu biruhuko twari hari ishyirahamwe twari dufite twarazigamaga noneho naraguze ndavuga tubwongeye kureba uburyo nanjye nakorora inkoko impamvu nahisemo kuba noroye inkoko
nuko corona yatumye tutajya ku ishuri kandi nkabona kwirirwa nicaye mu rugo nta kintu byama. Izi nkoko akamaro zizangirira nuko hari ibikoresho imwe na bimwe ababyeyi banjye banguriraga, nanjye hari ibyo nzageraho nkajya ndeka kubabwira ngo babingurire. Inama nabagira nubwo nabo yenda batabona ubushobozi bwo kugura inkoko, niyo bareba yenda bafite n'igihumbi bakagura agakwavu cyangwa bakareba ikindi kintu cyabazabateza imbere naho nta kibazo. Amazina yanjye nitwa Mukamana Serafina. Nk'uko mugeze hano mubibonye, mu kiraro cyacu harimo inkoko. Twari twagerageje gutumiza inkoko, dutumiza 1,220. Uburyo bwo kwita ku nkoko zacu rero, inkoko ziraza baduha inkoko umushwi w'umunsi umwe. Inkoko tuzitumiza mu kigo Uzima Chikani. Inkoko iyo bazitugejejeho uhereye uwo munsi bazizanye, buriya Musanze mu kiraro imbabura zavuyemo, ariko guhera ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa 15 haba harimo imbabura mu kiraro, niho dukurikiranira ubuzima bwazo. Iminsi 15 rero irangiye dukuramo imbabura, ubwo inkoko tukazitaho bisanzwe kubera ko bigaragara ko habi ziba zamaze kuhava. Ubuzima bw'inkoko rero nta kidasanzwe, ntabwo zigoye uretse kuba yenda utabyumva, ariko ubuzima bw'inkoko ntizigoye kuko turazigaburira, tuziha ibiryo bituruka ku ruganda tubikura ihuye. Ni ukuvuga ngo ni inkoko zitaririra igishoro kinini cyane, ntabwo zirya ibiryo byinshi. Nk'uko mwabibonye rero buriya turazigaburira, tugira amasaha tuziheraho ibiryo. Iyo zikiri ntoya tuzigaburira mu gitondo na saa yine, saa munani na saa 12. Ariko iyo zimaze gukura dutangiye kuziha abaturage, ziba zatangiye ubundi buzima kuko ziba zimaze gukura, zitangira zirya bitewe n'uko wazimenyereje. Ushobora kuzimenyereza kurya mu gitondo, saa sita na nimugoroba, cyane ko hari n'abazimenyereza kurya mu gitondo na nimugoroba. Ubuzima zihaye nibwo zimenyera, ntabwo zigorana. Turazikurikirana neza rero kuko tugerageza kuzikurikirana. Iyo ziri mu kiraro nubwo ziba ari nyinshi, ariko tugerageza kumenya n'irwaye, ifite ikibazo tukamenya n'ikibazo ifite. Mwabibonye hariya dufite imiti, imiti y'amoko yose turayifite irwaye. Kwiyambaza veterineri wacu w'umurenge, dore ko ari n'umusore, niyo wamuhamagara saa sita z'ijoro ahitaza akaza inkoko akadufasha kuzivura. Ariko hari n'irwara bitewe n'uburwayi yarwaye ko budakanganye, bikaba ngombwa ko duhita tuzihera umuti bikiri mu maguru mashya. Ni ukuvuga ngo inkoko icyo tugeraho imara ya minsi nababwiye 15 iri muri demarage, noneho iminsi 15 yindi tuba twatangiye kuyimenyereza kuba yaba ahantu hakonje n'ahashyushye, ku buryo umukiriya wacu naza akagura inkoko bitazamugora bitewe n'uko yayikuye ahari hashyushye ikagenda igakonje. Bityo rero inkoko turazizana tuzimarana iminsi 30. Guhera ku minsi 30 dutangira kugurisha kugeza ku munsi wa 45. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo tugejeje ku munsi wa 45 inkoko tutarazimara mu kiraro, ni hahandi ushobora kuba ubara ko watangiye guhura n'ibihombo kubera ko ziba zitangiye kurya ibyo zitateganirijwe. Gusa ntabwo biratubaho igihe tuzizaniye kuko iyi raundi ni iya kabiri. Iza mbere twarazizanye ku minsi 34 ziba zimaze gushira mu kiraro. Ubu rero mpamya yuko nkurikije n'abakangurambaga uburyo bari kudufasha, n'abakozi ba kiriya kigo dukuramo inkoko nabo babishyiramo imbaraga, mpamya ko iminsi 45 itazarenga ngo tube twatangira gukorera mu gihombo. Inkoko zacu rero tuzigurisha ku 2,000 n'amafaranga 200, ariko ugereranije n'uko abaturage bazitwara ubona ari inkoko zizatanga umusaruro cyane, kuko ntabwo ari nka za nkoko z'inyarwanda
waguraga ngo usange umuntu aragiye nko ku mwaka itaragira ikintu yiyunguraho. Izi nkoko zacu mu mezi atatu kugeza ku mezi ane ibimaze kurenza ibihumbi bitandatu. Ukumva ko rero ifite iyi nyungu cyane umuturage iyo yayitayeho. Murakoze. Noneho turashaka kumenya ese kuki mwahisemo korora inkoko? Impamvu twahisemo korora inkoko, mbere twabanje guhangana n'ikibazo hano mu murenge wacu hakundaga kugaragara abana barwaye bwake. Ubwo nibwo twaje kwigira inama, dutangira turi itsinda, dufata gahunda yo kuba twahinga ibintu bijyanye n'imboga n'imbuto, tugira ngo turebe ko twarwanya ubugwingire. Cyane ko inaha ngaha hakundaga no kuba abahigi, imyumvire yari iri mu baturage kwari ukujya guhiga mu ishyamba, bazi yuko ikirwanya bwake ari ukujya kwica inyamaswa mu ishyamba. Ariko tukimara gukangurira abaturage ibijyanye n'ubuhinzi bw'imboga n'imbuto, ubuhigi mu ishyamba bwaragabanutse, kandi na bwake ngira ngo nta makuru mucyumva cyane yuko mu murenge wacu hari abarwayi bwake bagihari. Ubwo rero twakoze uwo mushinga duhinga imboga, biba ngombwa ko tubona ko imboga zonyine zidahagije, dukora umushinga w'ubworozi bw'inkoko, kubera ko amagi nayo ari mu bifasha kutarwaza bwake cyane. Iyo umwana yariye igi, ntabwo mbese umubyeyi yabonye igi akariha umwana, ntabakirarikiye za nyama zo mu ishyamba, ubu ngubu byaranacitse cyane. Ariko buriya uyu mwuga ntabwo wakarebye umuntu ushaje gusa. Ikintu cya mbere ni ukumenya ngo se aha hantu ndahakura umusaruro. Icyo dushaka ni inyungu rero, kuko mu itsinda ryacu dufitemo abantu b'abakecuru babandi dutangiye kujya twandaza badashoboye gukora, ariko dufitemo n'urubyiruko, dufitemo inkumi. Niyo mpamvu rero twafashe izo mbaraga zose turazihuza, mpamya ko ari nayo mpamvu biri gutanga umusaruro cyane. Itsinda ryanyu rigizwe n'abantu bangahe? Itsinda ryacu ni twiyubake rukore. Twatangiye turi abanyamuryango 20. Tujya gutangira twatangiye turi abanyamuryango, twabanje kwihuza abanyamuryango bahuye n'ihohoterwa. Hari abagiye bahura n'ihohoterwa, hari abadamu bahohoterwaga n'abagabo babo, hari n'abagabo bahohoterwaga n'abagore babo, hari n'abagiye bahura n'ihohoterwa ryo kubyarira iwabo bakiri bato. Ubwo rero twatangiye ari itsinda ry'abadamu bahuye n'icyo kibazo, ubwo dutangira ari uguhura tukaganira tukajya inama. Noneho ubwo nibwo twaje gushyiraho gahunda, turavuga tuti kuganira gusa ntabwo byagira icyo bitumarira, reka dushyireho gahunda yo kwizigama. Mu kwizigama rero twatangiye tuzigama igiceri cya 20. Uko dutangira kugenda tubyumva, haza kuzigama igiceri cya 50, biza kugera ubwo birangira dushyira ku 120. Ariko bitewe n'uko leta yacu nayo ari umubyeyi yatubaye hafi ikajya itugira inama, ubwo twaje kugera ubwo tubyumva, noneho babandi bari mu bwigunge babuvamo, kugeza ubwo umuntu yumva ko ikintu cya mbere ari ukugira icyo yizigamira kurenza kuba yarya byinshi. Uyu munsi rero aho twahereye ku giceri cya 20 twizigama mu kwezi, uyu munsi tumaze kuba tugeze ku rwego rwo kuba umuntu yizigamira amafaranga 500. Intumbero ya koperative dufite twebwe ni uko dushaka guca ikintu kijyanye n'ubugwingire mu murenge wacu, tugaca n'ikintu kijyanye na bwaki. Ubwo ingamba rero twafashe kugira ngo ibyo byose bicike, ni uko twagerageje gufata ibikenewe. Izo mboga turazihinga, inkoko tukazitanga, cyane ko intego twumva twebwe dufite ari uko mu murenge wacu wa Muganza ari uko nta muturage n'umwe wazasigara adafite inkoko itanga amagi, ku buryo umuntu ukeneye amagi atajya ajya kuyagura ku isoko. Mbere numvaga bavuga yuko umudamu nta jambo yagiraga, havugaga abagabo,
ariko ubu uyu munsi iyo nko mu murenge cyangwa n'ahandi bari kugerageza gutanga imishinga usanga urubyiruko cyangwa abadamu ari bo bantu bari gufashwa cyane byihuse ubwo rari inama nabagira nuko bareka kwitinya bagakura amaboko mu mifuka bagakora kandi bakegera n'ubuyobozi bw'ibanze bakagisha inama kuko niyo fondasiyo yo kuba umuturage yazamuka ahubwo ntabwo ngomba gutegereza ko yazaza kudusura kuri koperative yacu ngize amahirwe ubwo duhuye rwose nagira ngo ngutume ku mubyeyi wacu perezida Paul Kagame umudushimirire rwose kuko intambwe twateye ibi byose niwe tubikesha ahubwo kumubona ngo tumushimire ni ikintu kitugoye ariko rwose nkawe twabashije kubonana turagutumye umudukorere mu ntoki umuhobere utababyeyi ba muri muganza uti bakubonye bacinye umudiho bakubyinira utukuntu bakumva n'ukuntu bakubona kuri televiziyo uti baramutse bakubonye amaso ku maso mu murenge wa Muganza uti byabanezeza cyane by'intangarugero ariko rwose umuduhoberera umubyeyi wacu umubwira utabana bawe aho bari bahora ku mavi baragusengera mubyeyi mwiza Imana iguhore imbere kandi gufata ukuboko imbogamizi dufite muri uyu mushinga wacu ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu twari twazanye inkoko 2021 ariko ejo bundi hari umuntu waduhamagaye ashaka gutwara inkoko ubwo rero kubera ko dufite ikibazo cy'umuhanda uyu muhanda wacu uva hano mu kagari ka Rukore ugakomeza ukagera ku murenge wa Muganza ugakomeza ukagenda ni ukuvuga ngo ni ikibazo nta muntu wemera kuhanyura n'imodoka kandi umuntu yaba yakwatse yagusabye kumugezaho nk'inkoko nka 500 ukabona ntizishobora kugenda ku mutwe kugira ngo zizahagere iyo niyo mbogamizi rero dufite yonyine kubera ko iyo tubonye isoko ryaguye bitubera imbogamizi kuko nta muntu dushobora gukoraho ufite imodoka ngo tumukodeshe aza tugereze inkoko hahandi ntawemera kuza bitewe n'uko nta muhanda dufite murakoze nitwa Ndagijimana Jonathan nkaba ndi umugabo ndubatse nkaba nk'uko twarimo tubivuga ndi umunyamuryango wa koperative twibake Rukore iyi koperative yatangiye ari abadamu ariko basanga ntabwo baba ngombwa ko bayibamo bonyine na tuza kuza kuyibamo tuyirimo turi abagabo babiri buriya ni perezida Mukamana Serafina nanjye nkaba ndi vice perezida ubu ngubu rero ngira ngo nk'uko yabivuze twatangiye twizigama tukurikizaho igikorwa cyo guhinga imboga n'imbuto ubu ngubu tukaba tugeze ku gikorwa cyo korora inkoko rero nk'uko mwazibonye nk'uko biri ubu ngubu no kuvuga ngo inkoko abanyamuryango bose bagerageza kuzita gukongera ngo ubu ngubu twabonye amahugurwa yuko abantu bakurikirana inkoko kandi tumaze kubona amahugurwa natwe ubu ngubu ntabwo kuzikurikirana twirirwa turirira abakozi bandi kuko natwe ubu twamaze kubimenya ni ukuvuga ngo ubu ngubu buri gihe nkatwe nk'abanyamuryango turahasimburana kuko twasanze kugira ngo tujye dutanga amafaranga ajya ku bandi ari ngombwa kugira ngo twebwe ubwacu natwe tubyikorere tuzabone inyungu ubu ngubu buri gihe buri munsi hagenda hirirwa abanyamuryango babiri bakaza bakamenya uburyo bakurikirana inkoko bakamenya uburyo bazigaburira bakamenya uburyo baziha amazi ngira ngo rero ubu ngubu ni ukuvuga ngo ubworozi bw'inkoko tumaze kubona ko ufite umumaro kandi tugomba kubigitangira inkoko zikiza bwa mbere kuko twebwe twumvaga byaba ari ibintu bikomeye kuko bwari ubwa mbere tugiye korora inkoko ndetse twumvaga ko twabonaga tworoga za nkoko bitaga sekaganda bwa bukoko butoya kandi nabwo twabuzanaga ari ubukoko bukuze ari inkoko zikuze kuko twabonaga ko ndetse n'ibisiga bizitwara bujya bwana butoya twumvaga rero ukuntu tuzorora ubushwi butoya bushobora kuzatugora ariko ngira ngo bitewe n'amahugurwa kuko twayabonye kandi nk'uko
haba dutangira kuzorora twabonye udufasha kugira ngo abidusobanurire kandi abashe kutugira inama. Twaje kugenda tubyumva uko iminsi yagiye igenda yica. Nitwa Theogene Kuradusenge, nkaba ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Rukore, umurenge wa Muganza mu karere ka Nyaruguru. Ibikorwa by'abaturage bigenda bisobanura imyumvire yabo. Ni ukuvuga nk'iyo tugiye mu buryo bw'ubuhinzi, umuturage iyo akora kandi ahanini ugasanga bakorera hamwe, bibyara umusaruro. Kuko usanga bishyira hamwe, bagakorera hamwe, nibwo babona umusaruro, gutumiza ifumbire bikoroha, kubona imbuto bikoroha, cyane ko nko ku buhinzi by'intangarugero mwabonye ko koperative Kayimu iri mu batubuzi b'imbuto, ubu kugeza uyu munsi iri mu makoperative yemerewe gutubura imbuto y'ibirayi ndetse n'imbuto. Umurenge wa Muganza ku buhinzi n'ubworozi, iyo umuntu abumvise mu karere ka Nyaruguru, ubundi tumeze nk'aho turi ikigega cy'akarere. Iyo twagiraga amahirwe hakaba hari sezo nziza cyangwa se igihe cy'imvura, ikijyanye n'ihindagurika ry'ibihe rikagenda neza, rwose usanga tuba dufite umusaruro uhagije. Imodoka ziva Kigali zikaza gutwara ibirayi hano, imodoka zikava imihanda yose, ku buryo usanga ibikirayi cya Nyaruguru kigeze i Kigali. Ngira ngo na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yigeze ya muri ya nama y'umushyana igendiva, uriya koordinateri wa koperative Kayimu yigeze yakora yasaba ubuvugizi bw'uko ibirayi bituruka hano muri Rukore byakwitwa ibirayi bya Nyaruguru. Hari aho wagiraga i Kigali umucuruzi umuguzi w'ibirayi wa mutoni ishaka ibyo kurya akaza batese iki kirayi ni cya Nyaruguru, ku buryo atari kugura ibirayi by'ahandi atarabona ibirayi bya Nyaruguru, kandi ibyinshi byaturukaga muri uyu murenge wacu. Murakoze. Ku bijyanye n'ibikorwa remezo, hari uburyo cyo dukora mu mihigo y'akarere ihera ku rwego rw'umudugudu. Abaturage bagahura bagatekereza ibikorwa by'ingenzi babona bakorerwa mu buryo bwagutse cyangwa se bw'iterambere, cyane cyane by'umwihariko haba mu mibereho myiza, haba no mu bikorwa remezo. Hano rero ku bijyanye n'imihanda, ntabwo Leta yatwibagiwe. Hari umuhanda badukoreye uva Kitabi ukaza ukagera hano mu Rukore, uzakomeza ugahura n'uzava Icyahinda ugahurira Nyabimata, waje unyuze Busanze Ruheru ukazuka uno mukandara wose. N'uyu muhanda wa koperative ya Twibake Rukore yagaragaje nk'imbogamizi, naho kugeza uyu munsi wakorewe inyigo, ku buryo twizera ko twagiye tubihitamo nk'ibikorwa remezo natwe bitubangamiye kuba bidusubiza inyuma mu iterambere, ariko byatekerejweho ku buryo twizera ko mu minsi iri imbere nabyo bizakemuka. Uriya muhanda wakoreye inyigo uyu nawo uri mu masoko yatanzwe, kandi twizera ko bizakorwa. Imbogamizi yindi dufite nanone ahubwo iyi mihanda yo barimo kugenda babitekerezaho, ahubwo ndetse nuko iki cyorezo cya COVID-19 kiri mu byatumye bisa naho hazamo ubukererwe, ariko ubundi imihanda yagombye kuba igeze kure. Ariko ubu ngubu ahubwo imbogamizi ikaze dufite ni iy'amazi. Kano kagari ubu nta hantu na hamwe, nta mudugudu n'umwe dufite, imidugudu itandatu nta mudugudu n'umwe wasangamo amazi twakwita ayangaya bavamo kuri robine. Kandi kano kagari niko karimo amazi n'abatuturanye n'akandi duturanye ka Samiyonga, niho kavamo amazi agenda akagera muri Gisagara. Hari n'amakuru ko ashobora kuzagera na Bugesera, ariko usanga natwe iyo mbogamizi y'amazi tuyifite. Gusa nabyo twarabivuze kandi twize ko ubuyobozi bwacu buzabishyira mu bikorwa uko iminsi igenda iza mu ngengo y'imari y'akarere kugenda. Twizera ko natwe bazageraho bakatwibuka. Inama ya mbere nagira urubyiruko ni ukubanza gutekereza kure, kuko iyo umuntu atekereje hafi yumva ko ibibazo ijuru ryamuguyeho, ariko iyo abashije gutekereza kure akajya inama na bagenzi be bagahuza ibitekerezo, ubwo ndabandaganisha mu buryo bwo gukorera hamwe, usanga bibafasha kwiteza imbere. Kuko kugeza uyu munsi usanga badusaba kugira ngo abantu bishyire hamwe, ntabwo hazongera kuboneka inkunga ijya ku muntu umwe, ahubwo usanga iyo abantu bari hamwe byoroha kubafasha, noneho wa mushinga batekereje gukora bakawushyira mu bikorwa, bityo iterambere ryabo rikazamuka. Urwo rubyiruko rero ndarushishikariza kandi n'ubu ndabikora,
n'abari mu gihugu hose atari nano mu rukore gusa ndabashishikariza urubyiruko rwose rurimo kunyumva ko bakwishyira hamwe bakajya bakora imishinga bagasaba inkunga ariko babanje gutekereza icyo bagiye gukora bahuriyeho kandi kizabateza imbere nyakubahwa visi meya reka turebe muri iryo terambere ry'abaturage b'akarere ka Nyaruguru ari ukubumbira abaturage mu makoperative mbere ya mbere murabona hari impinduka biri kuzana kuba abaturage basigaye bibumbira muri koperative z'ubuhinzi n'ubworozi ya gukorera mu makoperative bitanga umusaruro ko bitanga umusaruro abantu bashyira imbaraga hamwe kandi nk'uko mubiza umwe ubyara imbaraga iyo bari mu makoperative kandi n'ubuyobozi bubasha kubageraho mu buryo bwihuse kuko atari umwe aho bakorera haba hazwi ku buryo kubegera n'inama za buri munsi bitworohera kubageraho hanyuma nabo zambaraga bahuje zikabyara umusaruro ese aho bakigaragaza rero n'imbaganizi rimwe na rimwe abakenera amazi muri ubworozi abakenera kuhira rimwe na rimwe mu buhinzi ibyo byo nk'akarere hari ubugenda muzabikemura cyangwa se mu gihe biteganya kubikemura nibyo ubundi nyine iyo banibumbiye mu makoperative yari mu rwego rw'ubuhinzi kubagezaho ibyo bikoresho byuhira biroroha habaho nkunganire ya leta leta itanga nkunganire kuri gahunda yo kuhira ku buso butoya butunganije iyo ari abantu bishyize hamwe rero urumva biraborohera kurusha umuntu ku giti cye iyo bishyize hamwe babasha kugura imashini zuhira bakuhirira hamwe umusaruro ukaboneka ndetse no kubikura mu murima babishakira n'abaguzi nabyo kubera ko ari umusaruro mwinshi ubona abaguzi mu buryo bwihuse hari gahunda nziza akarere gafite yo kugenda bafasha urubyiruko n'abagore kwiteza imbere binyuze mu korora ese hari gahunda ihari yuko no mu mirenge batarageramo naho bizahagera nibyo umwaka ushize w'ingengo y'imari twatanze inkoko 900 inkoko 900 twazihaye amatsinda y'urubyiruko n'abagore hanyuma dutanga n'ingurube 330 nazo tuziha urubyiruko n'abagore iyo ni gahunda tuzakomeza n'ubu tuzatanga amatungo magufiya agera mu 3200 kandi nayo azagenda ahabwa amatsinda dushishikariza abantu gukorera hamwe kugira ngo babashe gukora byinshi kandi mu gihe cya vuba dufite koperative bita Jambere Muhinzi dufite koperative yitwa Kayimu ikorera mu murenge wa Muganza ifite ubushobozi nibura bwo gutubura toni 150 ariko kubera ko batarabona ikigega ubutaho turarwana no kugira ngo batubakire ikigega cyo gutuburiramo imbuto hanyuma tukagera n'umuryango wa Denya aba bose ni abantu batubura imbuto y'ibirayi dushaka rero ko imbuto izajya ihingwa mu karere ka Nyaruguru ari imbuto yatuburiwe iwacu imbuto ziri localized zibasha kwiyadabuta ku butaka buhari bityo zigatanga umusaruro nk'uko tubyifuza ikigaragaraza rero ko uburyo bwagiye bukoreshwa bwabyaye umusaruro murabizi ko mbere Nyaruguru habaga inzara abahinzi bahinga ntibeze ariko nyuma y'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika aduhaye ishwagara abahinzi babashije kwishyira mu mirima yabo bitanga umusaruro ku buryo twavuye kuri toni 11 kuri hegitari ubu tugeze kuri toni 26 kuri hegitari ndetse hari naho bigera kuri toni 29 kuri hegitari z'ibirayi urumva rero ni intambwe ndende bituruka muri kwa gutunganya ibishanga bijyana no gutunganya amaterasi imbuto y'indobanure ndetse n'inyongeramusaruro umuhinzi w'ibirayi icyo tumusaba ubundi dusaba abahinzi bacu gutunganya ubuso bahingaho uburayi ibirayi bakanabwongera ikindi tubasaba ni ugukoresha imbuto nziza imbuto y'ibirayi yizewe yaba ari yayindi yatuburiye muri ya makoperative yacu cyangwa niyo dushobora gukura hanze y'akarere ikindi ni ukongera ubuso abihingaho hanyuma no gukomeza kubyitaho akareba niba nta byonyi kugira ngo azabone umusaruro ugomba kuboneka kuri bwa buso yahinzeho nabivuze mu kanya ibirayi ubu ngubu tugeze kuri toni nibura 25 kuri hegitari hari naho tugenda tukagera kuri toni 29 kuri hegitari tuvuye kuri toni 11 twigeze kugira urumva ko byikubye inshuro zigera hafi eshatu hanyuma ubuso tugenda duhingaho bwo bugenda buhinduka muri iyi sezo tuzatera ibirayi kuri hegitari zingana n'1900 haba ku musozi ndetse n'ibishanga byatunganijwe tukaba rero dushishikariza abahinzi bacu ubu batangiye gutegura ubutaka kwiyegereza imbuto ndetse bakazitabira no guhingira ku gihe kugira ngo bazabone umusaruro
Icyuzo TV, nijwi ry'umuhinzi n'umworozi.